Emeline bambwiye ko yitwa Emeline. Uyu mukobwa nyine yaragiye kwifotozanya na DBN nk'uko ahora n'icyo abantu bavuze kazufataga foto kurwibutso birumvikana bisanzwe. Harimo afa ngo twerekeze mu karere ka Musanze ahanga hari kubera igitaramo cyangwa se nibirori byo gufungura coffee cyangwa yitwa Black Silver hari ya Musanze ni coffee yoyoye n'umuzungu kazi mwamubona masa kumubona ku mafoto. Ahanga yari yatumiye DBN ndetse DBN na watumira Lema na Makula bahuri hari Musanze mwabonye ko byari nimaze kubona ku mafoto ko DBN yari ameza akigera mu mujyi wa Musanze byari ibintu byiza nk'umukeneye kwitatayininga abantu cyane ko navuga avuga ko ngabafite imwenda w'igitaramo uko baya bataramira igihe azabitegura bwo winda muzamubimenya ariko uyu munsi DBN we niko yavuze ngo afite umwenda wo kubategura igitaramo hari Musanze rimwe ko uru buryo bamwakiriye Kigali Ikigali na Ikigali aheruka cyashinde cyari buff konsa urumva igitaramo cyari kirimo abo ngabo bamaze kuvuga cyari kiyobowe na Lukman ni wari ukiyoboye hanyuma aje gutungura na Green V aririmba muri icyo gitaramo birumvikana ko yaraherekeje The Ben igitaramo nacyo kitagize ubwitabire nk'uko byari byakagombye kugenda nk'uko mukubona ku mafoto urabona abantu bari bahari ikuntu bangana nyamara The Ben yari yabanje gutegura abantu nyine bereka kwageze mu mujyi wa Musanze uri imodoka ku muzari zahagaze impande yari yawufashe so igitaramo nacyo ntabwo cyaje kugira abantu benshi gusa aha ngaha i Musanze hari ikindi nabyita hari abandi bastari bari bahageze muri umujyi bafite gahunda yo gutaramira aho ngaho cyangwa se gususa abanyamujyi ndavuga mu yango ndetse na Filipita bari bajya ahitwa muri Ibiza Resort na bari bagiye gutaramira ku bisa na hari amasaha hamwe y'ibitaramo byombi gusa ikigira kwa DB no hari kamera nyinshi zerekana ko igitaramo kitagize ubwitabire nk'uko byari bimeze igitaramo cyari gifite tike ya maci yari 2025 reka turebe iyo ngiye za VIP tuzihoreye igitaramo cyo Punditi na Crema murabona ubwitabire bireko turebe byavuye mu gitaramo byagenze biti bona iki cyatumye aha ngaha hatabone ubwitabire nk'uko byari byakagombye DB yari yateguye yageze mu mujyi abereka ko yahageze ku buryo n'utari kumenya ko igitaramo gihari byihuse ari kumenya ati yaje gukora iki akabikura aha ngaha akabajya mu gitaramo ariko abantu baranze barabura Venke iki gitaramo cy'i Musanze kikiba nagerageje gushaka amakuru y'abari abantu ba yura muzungu sanga ntaboneka nshakisha amakuru niba ari ya manager wa hariya muri Karaka Coffee nawe ntaboneka ndavuga none se usibye kuba waraposinze nyine ko hazaba igitaramo nta buryo bundi bwo kuba bazamaze kiramo buhari barambwiye bati no gufungura nta byadanje nyine iyo ugiye gutegura igikorwa uzi neza kuzakineramo abantu ntucyamamaze kandi ukabuze ko bwe nta bantu tuzizana ku giti cyawe aho ngo bo wakishe kuva batanya gupostinga no poste kuri Instagram ya DBN Instagram ya Raki Instagram ya Irakofi nta handi hantu na hamwe nigeze mbona bivugwa cyase byamamazwamo ntaho nabonye icyo ni cyambe niko sari ryambe yo kuvuga ngo ufite opening ceremony wazanyerema from Kampala Uganda uzanye DBN uzanye DJ Maruno uzanye uzanye DJ Brian ayo ngayo ni uzanye abastari wakabaye nabo bakinizo highlights z'abantu yego nawe wakabaye ukeneye ko urwo rwibutso rwa opening uzavuga ati hari hayo ubuzima bwahagaze kuko ama opening YouTube ari ama opening ama hotel ama opening ibikorwa bihuza imyidagaduro akenshi yo hahiye nibwo nejo hagaruka nibwo nyine habamenyekanye kuko papa si ibyo bizakuvuga ngo wenda ni shuti ze yatumiye bari kubikora muri saro none uzumva ugakomeza ntibavuge ngo ni batekereza ivini yo gitaramo yari gufungura gashyamo cyo kunywa kuko urumva shuti bakanywa bagwagacira ya yagura abantu byo kunywa hariya akuzu akuzu ayo yahaye yani ayo hayi Maruno ma yarategewe n'izindi expenses zose byanze ukunze yarakeneye nawe ni papa sinebyiri ni ugucuruza no kwamamaza izo zose zarafirinze ntago yamamaje nta nubwo yacuruje kuko nta bantu babonetse ngo bagure iyo ni consommation gucuruza ni consommation kwamamaza nuko abantu bamenya aho hantu bakajya bagaruka agamije business bivuga ngo nawe ni ugutoza tukamenya umuntu wari uhagarariwe umuzungu nashobora kugira ikibazo nk'iki cyabaye muri no harimo umukomisiyoneri ushobora kuba nakora ibyo atazi yumva ngo usaba kuba The Ben bamwishe payment agapostinga birabaye arapostinze ariko se The Ben gupostinga azazana abantu igihumbi bazava he gupostinga ibyo ni ugupostinga runaka ya postinze birabaye ntiwamamaje imusanzwe ubwo ntiwamamaje nta bantu muri social media babo influencers ukoranye nabo ntabo ari na strategy zindi ntiwamamaje na kantu na gato icyo none ufashe itike uvuga ngo ni 10 y'amafaranga make cyane 15 itike ya make ya 15 meshi
ya VIP ni 20 table yari 450 mu Rwanda rwa none wagura table yane ni 5 habaye iki wabugiye kureba iki haba habaye iki nyine none imusanze imusanze byeri yawe bari 800 ntabwo bisaba firigo hari byeri ibikonje hanyuma ufasha 1500 nimo amakesi abiri YouTube peti ugiye kuyishyura ari uyisura mu rutete wakabaye uhamagara abantu mu gacirenga kuri kesi ya ugata ari usura mu kamera neza ni nayo makosa agiye navuga nkata tukutamamaza kumva yuko igitaramo kigiye kuba ufite amazina manini sawa cyane wabishye ariko izina rinini ubwaryo ntabwo ariyo rituma abantu baza abose batiziza n'abafana icya gatatu nuko butara ko yini itangaza makuru ntabwo nigeze mbona byamamazwe ibingibi nabi nabonye n'abanyamakuru musanze sinigeze nabi musanze nabaje ndabaza se ibi bindi n'iby'umuzungu ntabwo tubizi nuko bambwiraga bona bazaga bose bimeze bimeze nk'ibyo batazi bikubera handi hantu bikubera handi hantu nayo makosa yabayo kandi ari amafaranga yego abayishyura bashoboraga kuhagera ariko benshi iyo baje ntabwo bajyanga mu mugi bigira mukinigi mukinigi bagomba kwishyuza table babigira ngo mukinigi ntabwo barahangara pricing iyo no gukabye gufata umunyarwanda y'umusanzwe kamuca n'itanu bunda arayishyura ngo ayakoreshe amariki wavuze 15 saho ubwo yo ane n'itanu musanze wanza guri sambo ane n'itanu musanze ntiwabonamo ikibanza cya 2030 kure hirya kure hirya ese ntiwakuramo ubworozi bw'inkoko ayo aho bwakunda cyane none ubwo wayishyura kugira ngo urebe uko na Trump sinzi ko yayagu ngaha kandi afite uruganda kitsari bibinyobwa byiye biri we bakuvikana oya no bano bantu barimo bakora amakosa ariko baranahimukira show bizi cyane kuko hari akabaye harabayeho show idufasha kumara weekend ni kimwe kitugiye kwinjiramo hano ari ishusho ubuhaye rema atakagombye kuba ababona ko babonye wagira ngo ntani cyabaye babaye imboga mu meya avuga ati se ni bingi bibintu byanyu birimo akavuyo nkuko kuko nabwo ura kubibona pe gusa nane kiri kintu bari gukora kandi ni rema uzanya aha avuye gukora itaramo i Kampala cyasoze nzawuti kiwe yujuje iwabo none umuzanya ahantu yakabaye n'abasanzwe mu bwahagaze ahasanzwe umwami w'umuziki ahasanzwe umwami w'umuziki none ubaha umwami w'umuziki yubaha omo ayedini bikaba nini ariko bikaba bameze gutya abantu bari hafi y'abakiri bagerageje rwose usibye ko dukurikira imyidagaduro tukuvuga abakiri bahahombera ariko nanone nienda si yahombera cyangwa se umuhanzi wagera bahahombera umukire ntago yahombye hariya umukire yari yizene mu invitation kandi ashaka ko boro yiwimenyekana ahubwo irase yaramenyekanye irahangira yaramenyekanye yaramenyekanye kuko n'ubu turi kwivuga abuze tuyivuze kuneza ya industry yacu nibihomberamo kuruta umuhanzi nta kumenyekana gura yes ubuse waje musanzu kajya kuwanywera amazi kutamenya naho ariho induzi lokasiyo yawe none se nyine nta kumenyekana kwa yawe byari ko yafata abantu Kigali akabavana akabajyana hariya wenda ari kuzasubira yaje iyo yamamaza Venkeri akajya akagerageza no gukorana n'abantu akafata abantu nk'uko bivuga Kigali hari abantu bashaka kujyaho benshi aga providing uburyo bwo kuvana ugenda bora providing aho kurara byose bigate hari gushya musanzu buzima bwa rwaga cyane ikindi cyakabiri ikindi mbona kuba hari isho y'amuyaza dasho ya muyaza competition yari yumutse iri ku mafaranga make umuntu yavuga ati ndajya gutanga 10,000 wajya kuyanywera wajya kuyanywera hariya kwa vibes yango barabanda vibes imeze neza niwe ricupa ati hari pita curanga muziki yose niwe ricupa na na vibing umuziki vibing ndahura nabandi bantu menyanye nabo muyango gi musanze yaciye impaka rwose Muyango iki garazi cha nganzwe musanze shariko Muyango ashatse yatanya gutegura amasho yiwe aya utangira ko shara yaracyafite ya hosting navuga ya hosting irashoka cyane aracyafite urugendo ya profit gikundira afite yabikora kuko nawe ntaga yagenda wenyine ntago nayo mvuze ko yabikora wenyine yagiye tegura event ze ku giti cye birashoka hosting agacuruza amayanga aya ibindi bizabiza nyuma nabanze njye amayanga aya ubwo gitaramo nuko cyagenze gusa the band nanone muri iki cyangwa se mu gitondo cyo kuri uyu munsi imvuga yazihariye umuhungu n'umugabo avuga ati n'amafoto yavuye mu gitaramo ubwo nyine nimo hura n'abafana ni nandi nabonye nyuma yaho ni umwe mu bitabiriye iki gitaramo ni umukobwa wari witabiriye igitaramo arajya gufata ifoto ari kumwe na The Ben gusa ibyabereye kuri aho ngaho bazi gushyiraho video hariya murebe uko byari bimeze namwe muze kutubwira bakurikiye kuri YouTube bamwe baravuga bati The Ben yarengereye abandi bati birasanzwe abandi bati yamufashaga kwambara arimo areba niba yambaye neza bintu umugabo wabaje umukobwa w'abandi ibintu byo biraza kurangira gute biragenda gute agati y'abagabo bombe ntore
intore rwanda yagiye muri TV Dorengiri yanashyiremo yonyine nashyiremo yonyine abantu bayibone neza ataza kugira byitiranye ukundi kureba neza ari intoki za Deben zirimo abari kuri radio basobanurira Venke na Ganose bari kuri YouTube nago baragura 4G ya smartphone ya 2020 so video kuri meze numukobwa ujya wegera akamukagotaye neza kweri kweri ariko yitwa amazina se ntaha yitwa ayambwiye yitwa Emeline yitwa Emeline Emeline bambwiye ko yitwa Emeline uyu mukobwa nyine nagiye kwifotozanya na Deben nkuko ahora n'icyo abamana bavuze kazufata gafoto urwibutso birumvikana bisanzwe harimo afa ngo harundi ari gufata video yuko nyine biri kugenda nk'umutsari wa rugeza ngo and the venero go nyina fata umukobwa araza amufata mu rukenyerero niba yakoza kumva hari ahantu hatameze neza asa naho akura kaberenze arimo aramanura akakazungo akakanza kamanura kajyana ira na giri kanza ari kumanura ikanzu guno kwifasha umukobwa ariko arakantu kimbi ari gukurura yakuruye umukobwa namira nk'uwikanze nagaje nakwambariye imbere Mbere buri ruko hari. Gusobanura video y'ine. Nose nukabona. Arimo arafashe ikanzu. Ntagafashe ikanzu. Nkuru kuyimanura. Kuko ikanzu nyine namufashe igera hasi. Ntagabaye ngufi ngari kuyimuzamira cyangwa ngari imanurira. Yego. Ahagora akara arimo gukurura bimbere kameze nka elastic arimo gukurura. Kwega kuzura umukobwa ari ikanga. Amira nka muhamagara ati Ben bigenze bite. Bira ubwo arabaze kubikora abafata ifoto bako be nabona gatameze nkuta namwitayo de ben nabona gatameze nkuta namwitayo gusa umukobwa uburyo areba yatunguwe yatunguye agina no birangiye asa naha muvugisha de ben namuhakanira niba aramusaba iki n'ijoro none ndi kwibaza hanga kuri imashi ya nyuma umukobwa abaye nko muvugisha uriya mukobwa rero ni muntu ki wa mustokinzo basanze ari muntu ki cyane umukobwa urango kuri Instagram afite 3000 y'abafollowers akora iki fatonzi ni nagamenye cyakora iyo yo simbizi nagarumu nagarumu social media influencer nagajya mu bingi bya social media cyane gusa nabonye ngo afite YouTube channel ariko yahita yinjira kuri kano kantu kano ka break my YouTube channel kano kano yakinjira agasimbura abakobwa bibizungereze nawe akarameze neza uko ateye neza cyane yaza kuri social media agatwika hari abavuze ngo Pamela ariyo nagute biragiye nabonye ari n'ibisanzwe nta kintu kirimo ara cyadanze kuko buriya nta kirenze byase buri hari miki vinke kuryo bavuga ngo Pamela ngara yifata gute arabona bonye no baba babishyira ku ndiye go bavuga bati ti ni harassment arimo kugira ibikorera umukobwa ayihe ya none se harassment yara ni iyi usi gukurura umwenda w'imbere ariba mushaka hi ariko ura mwenda no w'imbere ko yakuri ikanza ahubwo ikanza se njanaye Muri imbere uko hareba gatugira harani imbere veke kandi ko nakura kanu ko imbere hari ikaje tugiye nko wenda nko mu rukiko bakwazanga imbere bura harani miki wasobanura iki hari mu mwendo w'imbere n'uzi na ubamo ubwo ndiye ko yarawamba se wabivuga uko ukoze eh aya ko ndako pra ku kanzu inyo ubyo nyine ukururaga no kanu yakishije se mu imbere ajya gufata oya birana nyine ni sanu nuko nyine abantu bo muri show bizi barakabye cyane nabone uko batamenye de ben mu ruhame cyangwa ku mavideo n'abakobwa nka kuriya nibyo bakabije bakanabivuza nuko afite umugore ariko kuba yafata umwenda se ni ibintu bisa wese yamufata wewe notamufashe uko mutabikamirije amufata he ntago haragaragara ibintu kinyo bano bibanzeho ni ziranto kiza de ben yafashe agakanzara gakura nta kindi akajyana nta mwenda w'imbere wari urimo hari nuzo akajyana ngo yarimo kumushima yaramwegereye nakwegereye umukoro kuriye ahubwo si ikibazo kimwe ubura ni iki abantu bavuga ko ikibazo ari iki ni uburyo nyine yakururaga kari akantu arimo gukurura ibyo gusa nta kindi nta kikuba kifuzanya n'ibisanzwe apo yo nta kirimo ariko kuba yari kunarimo kugakurura n'umukobwa kikanga ibyo nina yimo ikibazo uyu mukobwa ntabwo umukobwa ntabwo ya expecting ako de ben yamufata ku ikanzu ntabwo yari asa ifoto bisanzwe ni kiza ko cyo byamukanze abantu kikanze ya si ikanzu se yambaye gire merina ze ku mwisi social media ya twike abyuririyeho ariko nyingi byabyuririza aho nawe gatwike kimero waza twike akore nyashizwe nk'izayoroye yatwika arazifite nyingi yazongera akaba nka yoro izo zirabaye bya no ko kabya ariko nyina hano nabonaga bikabiriza no wese no musanze iki byuzwe no wiki oya yizi Kigali no Kigali Buraya yazamutse nawe wagiye muri show kurya show. Nayo yamanuze rwose umukobwa w'umuntu utameze neza abara amafaranga yo kwishyurira hariya. Ngo ngiki? Umukobwa utameze neza. Rwose abara amafaranga yo kwishyurira. Kumera neza se babirebera inyuma.
Ese ntabwo uranye mu hoteli ngo yabakobwa bariyo mu hoteli nyinshi cyane bameze kuri yabari amasaha 3 ategereje nyeze kubona convention kumera neza ntagari ari ukuntu umuntu ameze venke na amafaranga ari kuri konti cyangwa kuri phone yawe arabona bonye hari ya za convention ndumirwe none se ntibari bameze neza kandi n'ibyamamare none amafaranga ntago bayakopa ari ku fantim abazangicho zazadiga mu mujyi mwebwe amafaranga nta muntu yakopa nazaje umuntu kubesha gusa ku bintu byabaye ikintu kimwe nayibonaho abantu bagiye reka gukabiriza ibintu oye urabareka bagakabya nabo abantu bo muri shopping ambiance ukeneye kubyumva mara none se niba abantu bayifasha akabisha ku rwego gunda akavuga ati ngo yarengereye ndakabije namo ibindi bintu byo kuba ngo yahohotye undi mwana yigeze kubyo twa oya ntabwo wotirwa rakwabayeho nta kurinyira kwabayeho biriya ni ibintu bisanzwe n'inkuko uri mukobwa nawe n'inkuko yamufata ku rutugu cyase akamuzamura ikoti nta myanya y'ibanga yakozeho nta hantu none ko atakoze ku myanya y'ibanga ibintu bisanzwe bya no kudramatiza ibintu bidafatika nago ye nabonye ari ibintu biraho bisanzwe hanyuma appearance ya Green P urayivuga hiki byavuze ati ko cyo tamuhereza indirimbo ngigarure Green P mu kibuga ako yagaragaye muri iki kibuga muri iki gitaramo kandi ntabwo ari kuri affish appearance mu gitaramo urayivuga yuko YouTube channel yira mu kuvuga ngo iratwika yitwa gute yitwa gute venke kandi nyikurebere amazina ya yitwa Merine Mazine oya mazine mukobwa twemerine ahubwo cyano cyano yitwa gute cyaye content yitwa popcorn popcorn kuri cyo content imeze gute ni podcast kandi biriho biragaragara ko yakora podcast Green P kuri agaragaye muri iriya performance igiye mbifata ni nka support ya muhari ko nubwo ya muhari support hara ntago ariho hanyaho yari ko yakayimuhereye kuko nta bantu bari bahari ntago byatwitse urumva ni ugusupporting umuntu ariko nanone mu hantu hatari ugice wamwongerera ntabwo ugeze ubona ko performance agenda nta kintu yongereyeho nta ntigeze ubona itwika ntabwo ugeze ubona hari abantu wenda ngo hari afite indirimbo nshyashya urabizi iriya ndirimbo yakabaye ayikubita ahantu hahiye bikagira icyo mbimara ntabwo n'umuvandimwe agomba kumusupporting ajye wose ariko ntabwo iriya performance yari ahantu nta kintu kinini cyane yabingereye kuri Green P kuko nta hirya yo kuvuga ngo yapofinze nta kindi nothing is nta kindi cyabaye Okay, hama se kwakomeza kwishyuza The Ben indirimbo ari kumwe na Green P. Aka ntaga. Nabishyuza ubu yabanje gatangiye. Nabanze yirwaneho. Nabagira naba Green P se we iyo yasohoye ntayo ufite gusohora indirimbo vuba. Iri kwari kwa nakuragiriwe. Kwa Izopro. None se niye. Eh? Indirimbo niye. Iya ni ya Green P yasohotse iri ku icano ya Izopro. None se mwayakiriye gute? Indirimbo irahara arayifite. Iri rayitetse kabisa iri ku channel ya Izopro. Amukobwa afite na gacano keza iriko. Afite gacano kazima. Mbanya na kidasanzwe. Nubwo katarebwe ari kuri kazi. Content izo ziriho. Indirimbo yitwa mu maniga ya Green P. Imaze ukwezi igiye hanze. Ukwezi sohotse. Iri kwa Elizabeth sorry. Iri ku channel ya Elizabeth. Izo wayikoze sahubwo. Yego. Dari byongije imbyavuye muri icyo gitaramo cyangwa se gufungura iyo kabyite coffee shop kabyite gutyo yaho ngahe musanze ubwo nyine abanyamusanze muzajye mugire buri buko bibeze sira hagana cyane abantu benshi ngaho yagezeyo ntaravuye kiratafropinze koko nuneze mu kiyaze ugezeho n'abantu bafashe bahari sira video kwifata wowe no ntizo kuma papa si we no video kwifata ukayifata ahubwo ni ikindi kintu batigeze banitaho iyo bafata bano bahanzi bakabanza kugirayo bakanahatembera bagafata n'utuvido two kwamamaza bakanarangira n'abantu za video zamamaza ibyo byose rega umuntu waradira inzizo dira yaba yavanye makagura akabanza ibyo ntacyo bimurebaho mukire gushya ni ibintu bisanzwe nyine mukire sika batazi ibyo ari byo kuba baziko nabo baje ari benshi nakata yagize so tuve muri ibyo bitaramo twirekeze